kandi wabonera agiye kumbera umuhigo ahubwo kandi ndebe nazenguruka ahantu hose jambo njya mu muziki w'amajengu nageze mu mujyi nabuze amafaranga ariko urashobora kumuboneraho amafaranga kanero ahubwo njye yewe muntu wakaje ukamfasha wa muntu we ndamenya mbafasha wakaje ukamfasha ko sanze hano nanjye nari ndi gucuruza namubonye hano ngaha ese umusaza aryamye aho ngaho ari wenyine yari ari wenyine nta muntu bari bari afite ikihe kibazo ntabwo biribwa ese ubu turamufasha nawe nta muntu ufite ahubwo ubwo watuma aho ngaho se adufashe noneho twerekane umuntu turi butume icyo twamuha ntawe rero uyu muntu ntabwo uzi ikibazo afite icyo ari cyo kubona bisa nkaho ashonje none se ubu mwana yanjye ubundi ukubona umuntu mu nzira atazi n'iyo aturuka atanavuga turiya mwana ntabwo muziranyira none se reka ndebe uriya mwana afana nk'uko wakunda gutwara ibyo twamuha wenda namara kuzanzamuka n'inzara arakubwira havuga hasi yegamize gutya turebe abahungu se zamuka n'inzara arakubwira havuga hasi yegamize gutya turebe nakwitabye ngiye kugutuma ibintu ngiye kugutuma ugerageze wihute mama ahubwo niyo yatuma azanzamuka kuko agira imbaraga ibigori nibyo bituma umuntu agira imbaraga amata ntabwo atera imbaraga ibigori nibyo byiza bitewe n'ubuzima arimo reka tumutumirize ibigori naho amata nayo umuntu n'ubundi usanzwe afite intege ariko ubona ko uyu nta ntege afite reka tumuhe ibigori ibyo bintu ugera ngo ibyo bintu by'ibigori ntabwo byemeye ugenda ashaka kuzana amata yonyine ko ndabyibutse uzane n'irindazi ese ubonye uriya muntu ukuntu ahise ahaguruka ngizemo n'ubwoba none se ahubwo ndabura kukubaza wowe nabasanganye wamuruje nari nzi ko ari umuntu warembye wambonye nta kibazo afite
ahubwo njye nari nzi ko umuzi bihagije. None tuvuze ibyo kurya aduhinda. Ntabwo ari ukukubeshya, njye naje ndi kwicururiza ibyanjye musanga hano ngaha agaramye hano. Wowe reba umwanya wacu dutwaye, niba amasaha yose ashize aho nari ngiye nahahagaritse ngo ndi gutabara umuntu gusa ntabaye nzi aho arengeye. Reka yanerushya ahubwo